Amazina yanjye ni Bimenyimana Valens, nkaba niga mu kigo cya Friend School of Kamembe. Nkaba mbashimiye kuba mwaragize icyizere cyo kunyandikira mumbaza uko meze ndetse n'imyigire yanjye uko ihagaze. Nkaba mbashimiye ko mwemeye kumfasha namwe muri abanyeshuri. Nkaba igihe ubuzima bwanjye bwo kwiga bwari bugiye guhagarara kubera ikibazo cyo kubura menerivale, kandi namwe mukemera kumfasha muri kwiga. Bashimiye ubwitabire n'ubufatanye. Bashimiye kuba mwarabashije kumfasha ndetse no kunyandikira mumbaza uko ubuzima bwanjye buhagaze. Murakoze.